Ndabasuhuje abakurikirana ibiganiro tubagezaho umunsi ku wundi hano kuri Mugisha TV, baba bari mu Rwanda ndetse n'abari hanze y'igihugu, by'umwihariko aba diaspora, mbahaye ikaze. Minisitiri w'Ubuzima Dr Sabin Nsanzimana yatangaje ko hifuzwa ko ibigo by'amashuri mu gihugu bigira amavuriro y'ibanze yo gufasha mu kwita ku buzima bw'abanyeshuri. Minisitiri Nsanzimana yabigarutseho mu biganiro yagiranye na Komisiyo y'Imiyoborere, Uburinganire n'Ubwuzuzanye bw'Abagabo n'Abagore ku bibazo byagaragaye muri raporo y'Urwego rw'Igihugu rw'Imiyoborere RGB. Ati: "Turifuza ko ibigo by'amashuri bigira amavuriro y'ibanze. Hari aho usanga bafite aho kuvurira, ariko ugasanga nta muntu bafite ubifitiye ubushobozi. Dufite abana bari aho bakina bashobora gukomereka, bashobora kurwara, zaba indwara zandura cyangwa izijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe. Hari serivisi twabonye ko ari ngombwa kujya mu mashuri." Yasobanuye kandi ko n'ahantu hahurira abantu benshi nko muri gare n'amasoko hari hakwiye kuba hari ivuriro rifasha abashobora kugira ibibazo runaka. Ati: "Ubundi n'ahahurira abantu benshi nko muri za gare n'ahandi hakwiye kuba hari ivuriro rito, ukomeretse bakamuvura, n'ugize ikibazo icyo ari cyo cyose akitabwaho." Dr Nsanzimana yatangaje ko kandi bitarenze muri 2029 u Rwanda ruzaba rufite abaforomo barangije amashuri yisumbuye barenga 3000, bakaba bitezweho gufasha mu guteza imbere urwego rw'ubuvuzi no kunoza imitangire ya serivisi z'ubuvuzi mu mavuriro atandukanye. Yasobanuye ko kandi gahunda yo kwigisha ubuforomo mu mashuri yisumbuye izagira uruhare mu kongera umubare w'abaforomo bakenerwa cyane muri serivisi z'ubuvuzi. Yerekanye ko binyuze muri gahunda yo gukuba kane umubare w'abakora mu nzego z'ubuzima ikomeje gutanga umusaruro mu nzego zose. Yavuze ko kuva hasubizwaho gahunda yo kwigisha ubuforomo mu mashuri yisumbuye, ibigo byinshi bikomeje gusaba ko byakemererwa gutanga ayo masomo. Ati: "Turateganya ko muri 2028 tuzaba tumaze kugira abaforomo barangije amashuri yisumbuye 3000. Impamvu twahisemo kwigisha abaforomo mu mashuri yisumbuye ni uko bakenerwa cyane. Mu bigo nderabuzima byose barakenerwa cyane, no mu mashuri, kuko nayo turifuza ko agira ibigo by'amashuri bigira amavuriro y'ibanze." Yasobanuye kandi ko kugira umubare munini w'abaforomo barangije amashuri yisumbuye bizafasha mu kubona abakozi bahagije aho bakenewe. Mushimire abakurikiranye ikiganiro cyose kuri Mugisha TV, mukomeza gukora subscribe, ndabashimiye.